Ati: "Mambo vipi?" Aya, ndacyari number one, nsigaye nitwa Nkore neza, bandebereho. Bimeze bite? Nyuma ya Bruce Melody twirebera akiswe Eke Ajinabi, Kenny Sol, mambo vipi? Twirebera Eke Ajinabi, abakinnyi ni ibyamamare, Amitabh Bachchan akarimo cyane. Bimeze bite rero? Ya, nzagukubita ikinyafu nuyagara. Okay. Nzagukubita ikinyafu, buryo ugishakamo nibwo ngitangamo. Mambo vipi? Gukubita ikinyafu, ibyo urimo nyigiraho, nushaka urekeraho. Oh. Reka kumira. Reka mbe nywa ku rwunge, ndaje mu kanya. Abandi bashaka ko ndya avance. Ndi kumva mikoro iri kunjabuka. Ntambwe mbega icyiciro, azi ko ndi umudage kandi amabara yanjye ubwanjye antera kumirwa. Ndi gufesa ikibazo, ikibazo akana kabi kasheze kandi nifuza. Akana ngo kasheze, ni ukugakubita ikinyafu hagahira rimwe. Kandi abazi neza bazi ko ndi Sunday Sunday wiza. Nzakubita ikinyafu nushaka, nzakubita ikinyafu, njye mfite itarantu y'ikinyafu. Nzagukubita ikinyafu nuyagara, nzagukubita ikinyafu, dore mfite itarantu y'ikinyafu, baby. Bamba n'uburyo kirebe shwa n'abasore kabarobe sha, ubwoko bwose bw'ibisindisha karabufata, n'ababyeyi nzabamenye sha, ibintu by'ibikabyo, oh, bikajya ushaka kuba loco, eh, gahinduranya ba boyfriend buri munsi, gafite birthday, ey, hari utuntu kikora tunura, ugakozeho wese ni kwa ujumura. Niyo mvuye mu kibabalo sinzi uko byikora. Reka kumira akabyaci n'akabandi bashaka ko ndya avance kandi ndi umukambwe. Mbega icyiciro, kazi ko ndi umudage kandi amabara yanjye. Ndi gufesa ikibazo, ikibazo akana kabi kasheze kandi nifo. Ndi gufesa ikibazo, ikibazo kandi abanzi neza bazi ko ndi sandefo. Reka nkubwire sha, nzakubita ikinyafu, nzakubita ikinyafu, njye mfite itarantu y'ikinyafu, baby. Nzagukubita ikinyafu nuyagara, nzagukubita ikinyafu, dore mfite itarantu y'ikinyafu, baby. Bobo Pro on the mix. Aya, nuko dutangiye. Aka kaba ari agasertifika kavuga ati usibye cya cyamamare n'iki n'iki, ibintu nk'ibyo. Bimeze bite? Nuko tugatangiye yo. Barashimira Sunil Shetty cyane, sinzi icyo yakoze muri iyi filime. Lara Dutta nawe ni icyamamare yo. Aya basi, nuko tugatangiye. Bimeze bite ya? Wibutsa ni True Art Entertainment na Rock Entertainment wabakazanye. Nuko dutangiye. Hey! Ibibumbano birahari, nuko hameze, abacuranga baracuranga, nuko agafilime kacu tugatangiye. Nk'uko bisanzwe, buri muntu yabyutse ajya guhiga ifungo mu buryo bugiye butandukanye. Do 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 do, dore cya cyamamare bakise gute? Eke Ajinabi. Muri kwibaza ngo bisobanuye iki Eke Ajinabi? Yeah. Ati mu isi y'ibyaha buriya gushimuta nicyo kintu kibi cyane kinarenze, cyinjiza amafaranga avuye yo gucuruza ibiyobyabwenge. Ari Juni. Ari mama we, ni ibyamamare gusa. Bimeze biti? Ati buriya muri iyi si y'ibyaha, icyinjiza amafaranga buriya ni ugucuruza ibiyobyabwenge, byavaho hagakurikira gushimuta. Iyo washimuse umuntu uri guca ayo ushaka, ntabwo muciririkanye. Bimeze biti? Nuko tugatangiye. Baduke, Oltar, Farebi, Makari, Do bari gushimuta, nuko dutangiye. Vucha, Barashimuta amanywa nijoro. Kepa, Yeah. Lakate, Vakt, Kibana, Badi, Barashimuta naho dutangiriye. Abadi, Asu, Aringan, Byar, Ogoli, Do ni mu isi y'ibyaha. Buriya uko ubona nyine gahunda iba imeze mu gihugu iri kugenda, haba hari abari gukora ibyaha kandi nabo bagomba kurya, niko gahunda iba imeze. Nuko tugatangiye, barakwereka amafoto ni menshi y'abagiye bashimutwa. Bimeze bite rero? Nuko tugatangiye, barakwereka hafi aho hari taxi voiture irimo muzehe Amitabh Bachchan. Hari agatagisi kamuzanye, ni muzehe ari kugenda yinywera ku rwunge n'iki n'iki, gake gake. Bimeze bite do? Huya, Durt, Man, Man, Karagar, Pahagar, Kunda, Shariyantra, Ahaje dore ibikorwa bihabera, abarara ni benshi, imihanda polisi ruba rugeretse. Ikatagea, Umusaza janu mu gatagisi voiture katururi. Hela, Yeah. Huda, Sesava, Abasenga barasenga, muzehe imiriro aracyanywa, polisi biri kurasa abagizi ba nabi. Jan, Do muzehe ageze hano katururi. Yeah. Muzehe avayo gutyo. Muzehe bimeze bite? Nuko tugatangiye, ni agahu gajemo. Do ku muhanda hari ababa bahari, ni agahu gajemo, baba bateze nyine. Director ni Apurva Rakia. Muzehe yaje hakuno, dore bounce ukuntu zimureba. Shekari Faruma yaje baza guhitwa Shekari Faruma. Bimeze bite? Ku manywa y'ihangu harashya, ku manywa y'ihangu urwunge baranywa, nta kintu na kimwe ubundi cyabuza umuntu kwinywera. Rega kunywa ntabwo ari amasaha. Mbona umuginga ngo ko uri kunywa ku manywa, batanywa se? Yeah. Barakwereka ku manywa y'ihangu, abamansura baramansura, abanywa baranywa. Muze yinjiye mu kabari gutyo, nibwo akiza muri aka gahugu. Bimeze bite? Yeah. Kumbe hakuno hari unywa imiriro, bamutera n'ibitatu n'iki n'iki. Do we ari Juni Rampari, amazina ye nyakuri. Yo, bimeze bite koroneri we? Nimba mwita koroneri gute, nanjye basigaye banyita generali sha rimatango. Mani wafashe ya ndege si muzehe nyine araje, afashe indege araza, aje kureba umusore, ahita yirukana amasadunda. Abantu bakuru baganira, maninja buriya yica n'akazi. Bimeze bite umusa? इतने अरसे के बाद में Hashize imyaka myinshi. बिल्कुल वैसे की वैसे हो जैसे Ariko uracyameze nk'uko nguheruka muzehe, mbega ntajya asaza, ntabwo wahindutse. Muzehe asuka urwunge, n'ubundi nta bukwe ateganya gukora. Ntabwo wahindutse koroneri. महसूस नहीं हुई। वैसे तुम इतने बद Nawe ntabwo wahindutse, yari kumwita koroneri. मुझे भी जरूरत महसूस नहीं हुई colonel. तो कहाँ थे इतने दिन से colonel? None se wari urihe muzehe? कभी उधर। Nazereraga, abazerera hirya no hino. Kana ameze gute? मर गया। Yarapfuye, yarapfuye, igisasu cyaramuteruye. Uyu mugabo umenya ari umusirikare koko, ni koroneri. Punjab border. Hehe? Ku mupaka wa Punjab. पारी। Naho Parimanandisi? Kashmir. Ari muri Kashmir kuri machine gun niho abari. Eh? God bless them. They were good men. Mana ikaze rero tu, amuha karibu. Muze yamusanze mu gahugu, asuka urwunge, umusaza aranywa. Shekhar. या colonel, कभी कभी Niyo koroneri. की Rimwe na rimwe njya ntekereza, wumve. हमने जो किया, भगवान कभी उसके लिए हमें माफ करेगा? Imana ishobora kutazigera itubabarira kubw'ibyo twakoze. नहीं, बंद कर दिया। Nanjye ibyo bintu sinjya ndekera kubitekereza, ndakeka nibyo bakoze ibyaha, bishe abantu. मुझे लगता है मेरी जान उस दिन तुमने बचा के गलती की। Ndakeka wakoze ikosa gutabara ubuzima bwanjye. तब तो अच्छा। Wari kuba warandetse ikiruta nkipfira. Bisa nkaho uyu musore yigeze atabara ubuzima bw'uyu musaza, ati iyo undeka nkipfira. कुछ भी किया ठीक। Oya kira mwana, nakoze ikintu cya nyacyo. तो आपके लिए, Nkubwije ukuri, अपने लिए किया। Ni njye wabyikoreye, ntabwo ariwe nabikoreye kugutabara, nabikoreye ubushuti bwacu. दोस्ती का पहला उसूल। Uribuka itegeko rya mbere cyangwa ry'ubushuti? मत बढ़ाना, आपने सिखाया था। Ayo niyo magambo wajyaga wivugira. Bisa nkaho bari abasirikare, uyu yaramutabaye. Muzehe ariko aba yumva yakabaye yaripfiriye bikaruta. Hari igihe ureba ubuzima n'ubundi ukavuga ati: मुझे क्यों बुलाया? "Kuki wampamagaye?" इतनी जल्दी क्या है Kanha? Ko wihuta, koroneri? Turabikora mu gitondo ibyo bindi. Tubanze bakiri aho mu kabari. Ba baginga baratangiye mu rukerera kweri, ni mu rukerera, inzoga ziracyanywebwa. Ndaje, ndaje. Uyavayo, uyaramureba. Hano hari amaninja ari kurwana. Njyewe ruriya mukiriya ni uwanjye do. No touching the glass. Uyaza kubagira inama, we ntugakubite urushyi, urushyi. Hey! Umugabo yivugiraga: "Ibyo nakoze sinzi ko Imana izambabarira." Ukunda kurwana se umusa? Baduhitere ngaho, ngwino hanze hahire rimwe nawe, ngwino. Nimba mushaka kurwana muze hanze. Uramubona, ariko hari uburyo umuntu agenda mukabona ko nyine aribandirira aho ni ikirara kiza. Hano bimeze bite? Yeah. Azana barara hano. Buriya nyine baba bamaze guhaga, bumva ari abasore, insoresore, nawe urazizi. None niva ku munwa aza kureba ni koroneri. Hey! Mugeri, hey! Katurori nari John Rampari. Nuko dutangiye filime yacu tutaragera kuri, hey! Katurore jya ku bagabo hano kure y'igiti. Hey! Ku manywa y'ihangu abasore bahaze urwunge, aravuna. Hey! Do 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 do, ari John Rampari. Mambo vipi? Ni ibyamamare bikarimo. Nuko dutangiye filime yacu. Hey! Yeah. Katururi kure y'icyuma arabaga, musigira nyine akantu ka souvenir. Katururi yarareba, ariko musa bimeze bite? Muze yarabireba. सोचा तो मैंने जान Nari nzi kuri bubice, bisa nk'aho kino kigabo ari icyicanyi. Nari nzi kuri bubice. Oya koroneri. मैंने मारना छोड़ दिया। Kwicana baye mbiritse। I'm out of the business. Bizinesi yo kwicana baye nyivuyemo, nyagasani. Hey! Bano bagabo ni abicanyi. Ati koroneri aramubwira ati: "Nari nzi kuri bubice." Bisa nkaho nta mbabazi kigira, ni abagabo. Nuko dutangiye, turi muri Thailand, abarya bararya imihanda, gahunda zirakomeje nyine buriya. Bodyguard मैं Gwiki, mugiye kungira bodyguard? Mwana, ufite ubwenge, barashaka kumugira bodyguard. तुम्हें एक लाश N'umurambo sinzi ko nabasha kuwitaho buno। कुछ नहीं है करना। Ntabwo birenze। आपको करना ही क्या है? Wowe icyo ufite gukora stall लेकर उस family gufata imbunda ukagumana n'iyo famille gusa। चल रहे हैं बड़े लोगों का। Abakire baranabikunda nyine, iyo afite bodyguard mu rugo abona ari nk'umurimbo nyine tu, nta niyo ntacyo waba urinze tu, uhari gusa. Abakire barabikunda. Sasa muzehe uzi ari umusirikare, bamurangiye akazi ko kuba koroneri, nako kuba bodyguard. Katururi. आप एक लाश को जरूर बचा लोगे, उसे मारने कोई नहीं आएगा। Uraza gutabara imirambo, biba bimeze nko kwita ku mirambo nyine tu, nta cyago wahura nacyo. Katururi, katurore. Hakuno bari kuganira ni babiri। अब ऊपर से bank balance भी। We have to find another option. Kugira ngo turebe ko twagabanya amafaranga ya banki, tugomba gushaka ikindi gisubizo. I Londres se bimeze bite? London. Turaza kujya i Londres vuba bidatinze twe। Boys, man. Ni umukire uri hano. Akiri aho, wa musore avayo. Hey! Yarangiye koroneri akazi, yabwiye ati: "Ndaza kukurangira akazi ujye kwibera bodyguard." Bimeze bite? Yamuzanye gutyo, ni umurara n'uburyo agenda mubona ko igihugu atagikodesha. Hari uburyo umuntu agenda mukabona ko n'ubundi nta kintu asigaje, byose yabibonye। Colonel Suryaveer Singh, the best. Aramusuhuza। Mr. Ravi. Uyu ni Ravi, ni avoka we. Ngaho muganire. Uriya yita yiciro, muze yasigara hano. Barabanza bareba, yitwa Suriya Veer Singh ni amazina ye। Very impressive, Mr. Singh. Uburyo rwose amadosiye yawe aravuga neza cyane, urenze Nepal, Sri Lanka warwanyeyo। बावजूद इतने कम पैसों में क्यों काम? Ko mbona ufite amakuru, mbega afite record nziza, ibyo yakoze ni byiza cyane. Kuki ushaka kano kazi ko kuba bodyguard? कोई problem है। Nagize ikibazo nyakubahwa, mfite ikibazo, nywa inzoga nyinshi। पीते तो हम भी। Natwe ariko tunywa inzoga। Do you drink? Unywa inzoga zingana iki? शरीर बर्दाश्त कर सकते। Inzoga umubiri wanjye ushoboye kwakira zose। Se. Bijya bigira ingaruka mu kazi se? हाथ कांपते हैं। Iyo nywenda titira intoki। इसकी नहीं सुनता। Bigatuma ubwonko n'intoki bidasubizanya neza। अगर किसी ने हमें None se nk'umuntu aje kunshimuta wakora iki? Wumve। या हो जाएगा या मैं। Uwo muntu uje kugushimuta yapfa cyangwa njyewe ngapfa. We ntacyakubaho. This drinking problem Ibyo ndabikunze, naho icyo kibazo cyo kunywa, करने की कोई जरूरत ntukibwire umugore wanjye tu, ntukibwire umugore wanjye katururi we, ntubibwire umugore wanjye kunywa amayoga menshi. Gusa umugabo aravuga ati: "Njye nahoze ndi umusirikare, nimba nje kukurinda, ubwo uje kukugirira nabi yanyica cyangwa ngiye nkamwica, ariko bosi ntagire icyaba." Niko gahunda ibimeze. Bimeze bite? Umugabo yaje hano, aje kurinda mu rugo rw'abakire, ngo abakire kugira bodyguard babibona nk'umurimbo nanone, nk'uko batera indabyo nyine. Ariko uza abashyitsi iyo bagusuye babona hari ikibodyguard gihagaze ku muryango, ubabwira ati: "Ah, uriya ni ushinzwe umutekano." Bavuga ati: "Icyakora byaciyemo." Cyangwa kuriya mumbona nanjye ndi kugenda mu muhanda, mwaza muje gufata ubuntu bw'ubuserifu, ukabona bouncer n'ababodyguard bari kubigiza, babwira ati: "Mujye ku murongo, pana kubyiga icyamamare." Ibi bikaba ari umurimbo, nta kindi kintu aba arinze. None se igihugu ntigifite amahoro? Ni ugutwika gusa. My wife Uriya ni umugore wanjye. Meet Suryaveer Singh. Hura na Surya Singh, bodyguard wacu mushya. Muraho, muraho. Ni muzehe, aje kuba bodyguard ashaje. और एक हिंदुस्तानी Ravi yakumbwiyeho byinshi. दिल हमेशा खुश होता है। Ewana, biratunezeza, ntabwo ari kenshi tubona Abahindi. Scotch double. Tugire icyo tugwa, mume ka wisiki, mume ka wisiki, mume scotch, bodyguard. आप दोनों में से किसके साथ? Muri mwe, muri babiri, ninde nzajya ndinda? मैंने आपको बताया नहीं। Ravi ntabwo yakubwiye. Oh my God. Mana yanjye. Be in for a big surprise. Ugiye gutungurwa. Anamika. Anamika. Kumbe muri urwo rugo harimo akana gato. Umusaza uzi ari koroneri, yari azi ko aje kurinda umugabo n'umugore, none batangiye kumuhururiza abana. Ndebe bahamagara akana gato, muzanira akana do. हमारी जान। Ubu ni ubuzima bwacu, ni umukobwa wacu. Muze arareba. Possession Anamika. Ubu nibwo butunzi buhambaye dufite, Anamika. Uyu ni Surya Singh, niwe ugiye kujya kurinda. Muzehe yikanze, mubangiza umuyaya koroneri muzima. बहुत Surya Singh ni ikizina kirekire. लंबा। Nzajya nkwita Surya ngahini. Dore ukuntu abareba bangiza umuyaya. Yari azi ko aje kurinda abantu bakuru, byibura bazajya banaganira, bamugize umuyaya. Hari ikibazo bifitemo? Nta kibazo, akazi karabuze. Urabizi, reka njye kuzana ibintu byanjye. Ariko ntabwo yishimye, ntabwo yishimye. Ariko uzi kuba ushaje ugana gutya, afata ka scotch ke akanagayo. Umuzehe yavuze ngo ngiye ngira ikibazo cyo gukunda inzoga kurusha igihugu, niko ameze. Akuriya nyine uba usanga ba rufa bakunda kunsutsu kurusha iki n'iki. Call you back. Avayo katorori. तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? Kuki utambwiye? What happened? Bigenze bite? मुझे एक बच्ची Man, mungize umuyaya kweri, igiye kujya ndindera umwana. तुम्हें मालूम है कि मुझे भीड़ और बच्चों से ये मैं Urabizi, abantu benshi n'abana banterarerisha. Uyu mugabo ntabwo akunda abana, nta nubwo akunda ahantu hari abantu benshi, abantu baramujabuka. इस बच्ची से घबरा Umva, ibyihebe bikomeye ntibyigeze bigutera ubwoba, none akana kaguteye ubwoba gute? Yanga abana nyine, abana bamuterarereje. Hari igihe nyine umuntu abana baba bamushabuka, menya kitaranabyaye muze. Love you, man. Ndagukunda mwana. Nororara, "I love you, man." Ruba rwahaza urumogi nyine. Ndagukunda G, ni ukuri. का कमरा है with detached bath. Bamukubise icyumba cye, जरूरत की bamwereka n'ubwiherero. अगर किस Nugira icyo ukenera uze kutubwira. तो प्लीज मुझे बता दीजिएगा। Icyo ari cyo cyose, urakoze. System और TV भी है। Ufite noneho na sisiteme y'umuziki, televiziyo. देख सकते हो। Uzajya ureba noneho bya bikino by'abana za katuni, Anamika. I'm so sorry about that. Mbabarira, akana kanjye kagira umunwa. Ari kubwira umusaza ungana na sekuru ngo uzajya ureba katuni, dessin animé, n'iki n'iki. Iki cyanara muzehe yanga abana, bamuteraririje. Yeah, see you tomorrow. Tuzabona n'ejo. Yego, ni umusirikari. Umugabo yarabonye ibintu byinshi, ni wa mugabo uvuga ati: "Ubundi yo nipfira." Aza kuza umubwira ngo katuni, ngo iki n'iki, ibyo bintu biramujabuka. Ikintu byibura akeneye kumva urwungero rurihe, akantu ko kunywa. Hari igihe umuntu buriya ko kunywa kamufasha kwibagirwa ibibazo n'iki. पहली मुलाकात सूर्य के साथ कैसे? Guhura kwawe na Suriya kwa mbere ubonye ute? He is very boring. Sha, ntago nyine atwika pe, arabowa. क्यों? Mummy, Mama, उनके चेहरे ntago wamubonye se ukimubona mu maso? उदास है। Afite agahinda. परेशान। Arahangayitse, ntago ameze neza nyine, afite ibibazo. वो क्यों उदास? Mama, kuki uriya mugabo ababaye? पता नहीं। Sinzi. लेकिन मैं उन्हें पूछ Ariko ndaza kumubaza. Okay, my little grandma. Akana kayibonye kakibona uriya mugabo ko yifitiye ibibazo. Piece cake. Wa mwana, mba mbona ukuze cyane mu bitekerezo kurusha imyaka yawe. Good night. Uramuke mama, ni akana. Mom. Uramuke mama. Love you lots. Do acaho, ni akana. Cute है। Do abana bo mu bakire n'ibipupe ni iki? Ni kumbe hano muzeyo yicaye mu masaha y'ijoro, abandi bagiye kuryama, we ntabwo abona ibitotsi. Hey! Abari kunywa ntabwo yapfa kubona ibitotsi, aba yibuka ibyo banyuzemo. Ibyo banyuzemo, dore ibikomere ku maboko ni byinshi. Buriya tuba twaranyuzemo. Muzehe agiye kuryama arabyibuka akabura ibitotsi. Hey! Akibuka kurasanwa kwagiye kubaho, imirambo yabonye. Buriya amaraso ni ikintu cyatari. Amaraso iyo yagiye ameneka ntabwo ari ugupfa kuryama ngo ubone ibitotsi. Muzehe araryama akabura ibitotsi. Bimeze bite? Bwarakeye, nuko dutangiye agafilime kacu. Ndagira ngo ukurikire filime. Mwari maze iminsi mbwira ngo Rocky, Rocky, ibihinde ni iki ko tutakibibona? Hey, hari igihe ntinda kuzana igihinde, ariko aho kizi umenya ko hagiye gushya koko. Bimeze bite? Bwarakeye, azana umwana ku ishuri. Nyine ubu yabaye umuyaya nyine tu. No, Nahika. Azana umwana ku ishuri. देखकर बहुत खुश Byiza kongera kubona ugarutse ku ishuri. Urakoze, Sharma. Hi Surya. Hura n'umurinzi wanjye Suriya. Abandi bana bo mu bakire bagira abarinzi. Class. Ii! Tumurinzi. सब Uri umurinzi. तो एक बात कहूँ? Gira icyo nkubwira. Yego. क्या भरोसा है कि आप अपना काम अच्छी तरह करते हो? Ndizera ko rwose uri umuntu w'inyangamugayo mu kazi kawe, है जिस ariko akazi mukora ngafitiye ikibazo. काश कि ऐसे काम की जरूरत ही नहीं पड़ती इस दुनिया में। तरस तो मुझे भी आता है मैम, पर हर इंसान की तकदीर Ariko buriya reka twese ntabwo tuba dukwiye kuzamera kimwe. हम जैसे लोगों का होना कुछ ज्यादा जरूरी है। Ati abantu nkatwe nicyo tuba twaravukiye, guhura n'ibibazo nyine tu, akazi gakomeye. Kumbe muzehe uko agenda hari abari kumufotora. Muzehe uko agenda hari abatangiye kumurya amafoto. Dore amafoto. Hey! Hari abari gufotora umusaza. Bimeze bite? Nibwo akiza muri iki gihugu, nibwo agitangira akazi. Atwara imodoka y'akazi. Iriya ntabwo ariye, ni imodoka y'akazi. Acaho, kumbe hari abari kumucunga. Muzehe akomeza imbere katururi. Yeah. Oh, what's up, brother? Hey, man. Muzehe kumbe tumuvuye, tugaruke hakuno. Hari undi murara yo maniga, ni umurara muri karitsiye nyine, agenda atera pisi abapampe n'iki n'iki. Do umuhinde sasa, iki kigoryi cyabonye ngo umuhinde. Muzehe avuye kugeza umwana ku ishuri, yaje kuba yikatisa katisa hano mu gakarisiye, arebe n'iki n'iki bimeze bite kano kagi. Hari uwabonye umuhinde yo umusa. Iki kigoryi Diana, uri umuhinde? लगने से क्या? Urabona nsa gute? Mana, uri umuhinde, nanjye ndi umuhinde. Ikigoryi kiragitangira kumubangamira, kandi muzengo yanga abantu bamuteraririje. Kripa Shankar नाम है मेरा sir. Turori. कृपा कीजिए। Njye banyita Kripa Shankari uretse. You can call me Crispy. Ariko ushobora no kunyita Crispy, ntaribi. P को पैदाइश Do India में पैदा हुआ था, लेकिन बचपन में यहाँ एक्सपोर्ट हो गया आप। Man, twe twavukiye mu Buhinde, baza kutuzana hakuno tukiri abana n'iki. मत कर सकते। Do हाँ सर, इस शहर में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो बंदा ला कर नहीं दे सकता। आप तो अपने तरफ के। Umva, ikintu cyose hano wakenera wowe wajya umbwira tu, icyo ari cyo cyose nakigufashamo. Icyo kurya, icyo kunywa, urumogi, mugo, byose, opium bikeneye, wowe wajya urya kara gusa tu. Table tennis. Ibintu byose biba bihari. Ni ururara bahuriye hano n'ibyana n'iki n'iki. शराब, massage. Ba bakobwa bamasa iki, wewe ujya umbwira ngo ukubite pasi. Iki kigoryi American. Ukunda abakobwa b'Abanyamerika, Abashinwa? भी ऐसी जन्नत नहीं मिलेगी। Nta paradiso wabona irenze hano muri Bangkok. Mwana, urakoze. एक बार एल्बम तो देख लीजिए सर, एक बार ओके कर दीजिए सर, घर में संबंध पहुंच। Ariko wa muginga we, amwereka imbunda ku kamenyero kanyu. Wari ukoze ibyo byose unsaba, nta kintu nshakamo. Ibyo uri kumpa ntabyo nshaka. Ni ikigoryi acaho. Ni muzehe, turi muri Bangkok, Thailand. Yeah. Muzehe yacyuye umwana, ntavuga. कहते हैं। None se uturuka he, Suriya? India. Mu Buhinde. मुझे पता है India. Ndabizi uturuka mu Buhinde. Urdu समझ। Urakeka ndi ikigoryi? Ni akana. Now saying he's from Thailand. Da kureba umusaza afite ibikomere ku ntoki byinshi. तो पर क्या हुआ? None se ku kaboko wabaye iki? Iki cyanara ntabwo kizi ibibazo twaye. तुम्हें चोट लग गई थी। Nkiri umwana narakomeretse. सबके निशान थोड़ी। Ariko ndabona tukaba tutari udukomere dusanzwe, ni ibikomere wagira ngo bamujombyeho ibyuma cyangwa. आप इतने टेंस्ड उदास। Ese buri gihe ko mbona utameze neza, ufite ibibazo, Anamika? Wazibye ngatwara imodoka neza, wa mwana we. क्या बात नहीं कर। None se ntabwo waganira n'umuntu unatwaye? उसको तो गाँव। Wahoze ari umurinzi wanjye, yaranganirizaga kandi anatwaye. Nawe bigerageza abantu ugenda unganiriza. Aba bana bo mu bakire bazi ko twese. पास की बात बताऊं? बॉस को मेरा अच्छा तू। Bamitijemo hagati yawe, wari umushoferi wanjye Bosco niwe wari n'umwana mwiza kukurusha. Nawe tuba inshuti rero. Friends. Suriya, tuba inshuti. Ariko iki cyana kimenyera uyu musaza ngo yanga abana, sawa. लेकिन हम दोस्त जरूर बने। None nta nubwo mbyitewe, ubwo turakomeza tuba inshuti tu. अच्छा हूँ और जब भी टेंशन रहा है। Tuzaba inshuti uri muri mood nziza, utameze nabi, nta ribi, sibyo? Learn to relax, man. Hasi. Ese ntabwo watuza ibintu ukabiye cyana kimbangamira? Parikani umusaza, ndagira ngo unyumve neza. मैं तुम्हारा bodyguard. Wacyana we, ndi umurinzi wawe, umurinzi wawe gusa, ntabwo ndi inshuti yawe, sinshaka no kuganira nawe, ndi mu kazi. मिलती तुम्हारी रक्षा। Njye banyishyurira kukurinda, uranyumva? Iby'ubushuti ni ibiki ze? Ntabwo akunda abana, abana baramujabuka. की कोई जरूरत नहीं। Wirira se? Ntabwo ndi kurira. Umwana wo mu bakire uri kumubwira nabi, umwana ahita asohoka imodoka. Hey! Gasohoka imodoka, muzavayo. Umwana yivumbuye, umwana ajya mu modoka y'inyuma, muri bajya mu muryango ku ntebe y'inyuma katururi. Ubundi inyuma hicara ba mabuja, si wavuze ukuri? Bodyguard. Uri umurinzi wanjye. वक्त मेरे Guhera uyu munsi nanjye ngiye kujya nkubona nka shoferi wanjye. Injira utware wa mupagasi wo mu rugo. Jya, kano kazi nzagashobora. Kuba warasora usanzwe uri koroneri, ubwira aburusha utunyenyeri, ubabwira ati "Mvuze ngo iki?" None akana kari kumubwira ati "Mvuze ngo iki? Injira utware." Gatorore koroneri muzima. N'ahandi ushobora gusanga ngo koroneri ngo yarashe umwana yari ashinzwe kurera, bino bijya bibaho. Katorori ni akana gusa yarakiyemeje nyine akazi. Bimeze biti? Bakakwereka amafoto menshi hakuno, hari abari hano ku matelefoni. Abana barashimutwa muri uyu mujyi, ngo ni ku cyaha gikomeye cyane gikomeje guhangayikisha uno mujyi. Bimeze bite? Kumbe hakuno hari abarara bari kureba ifoto y'uriya musaza na ka kana ka Anamika. Muzehe yarangije akazi kubwo, nta kindi ni ukunywamo. Bodyguard. Yibutse kara akabwira ati "Uri umurinzi wanjye gusa." Now, get it and drive. Injira se utware nyine kiriya cyana. Abana b'iyi minsi ntibagikubitwa n'inkonji, ni ikibazo. Muzehe aza kwinywera, ari kubutekereza kuri kano kazi nzagashobora koko. Ni muzehe katurori, katurori. Yes. Yego. May I come in? Nakwinjira? Ni mama w'umwana, mabuja mbega mu yandi magambo. आपसे कुछ बातें करनी थी। Nashaka ko tuvugana. No, I'm fine. Icara, icara. Oya, ntaribi. जी, वो अनामिका के बारे में। Ni ibyerekeranye n'umwana wanjye Anamika. क्या कहिए? Sawa, mbwira. What I'm trying to say is Nyine icyo nshaka kuvuga ni Anamika की बातों का बुरा मत मानिएगा। Amagambo y'umwana wanjye ntukayiteho cyane. भी है और Karakubagana. हमारे प्यार में बिगड़ी। Kwagasutseho urukundo rwacu bituma kaba agatesi. It's our fault. Ariko amakosa asayi ni ayacu. Amafaranga yacu, ibyo twagezeho. Anamika से उसका Umwana wacu byamwambuye ubuto bwe. जब से शहर में kidnappings बढ़ी है, Kuva hano ibyaha byo gushimutwa byaba, uriya mwana dusa nkaho twamufungiye muri uru rugo. अब हमें Nta nshuti agira nyine, bisaba muri uyu mujyi nyine kurinda umwana wawe ntasohoke, nta nshuti agira. Security guard से Icyo afite ni ababyeyi gusa, abakozi n'abarinzi hano muri uru rugo, nta kindi kintu afite. Notice किया है कि वो अपने एक दोस्त ढूंढ Rero impamvu aba akubangamira cyane nuko aba ashaka ko mwaba inshuti, nta nshuti zindi afite uriya mwana. I just want to request you अगर Nka mama we rero nagusabaga, she's a child. nimba wabishobora, urabona ni umwana, wabaye inshuti we. know how they are. I just don't know how they are. Oya, ngende hano kugira ngo nkore akazi kanjye, ntimujyane mu bindi bintu. Ubushuti simba inshuti y'umwana wanyu gute? Ngende bodyguard we. का सिर्फ एक ही मतलब था। Impamvu yanzanye hano ni imwe. Bodyguard चाहिए था वो। Mwari mukeneye umurinzi, kandi icyo nshoboye ni ukurinda. को बॉडीगार्ड के साथ एक दोस्त चाहिए Niba Namika akeneye inshuti, तो आपको कहीं और mushakira ahandi. Ngiye mbe inshuti y'imbeba gute? Ngiye umuntu w'umusaza. बनाना आता है। Sinzi n'uburyo nabamo inshuti n'umuntu, nta na gahunda mfite yo kuzamubera inshuti, simbishoboye. Oh, Sawa. Sorry. Mbabarire. मैं ही बेवकूफ थी जो अपने बच्चे N'ubundi nari mbaye ikigoryi kuba naza gushakira umukozi wanjye w'umurinzi ngo abe inshuti y'umukobwa wanjye. You're right. Vuze ukuri koko. सिर्फ एक body. Koko uri umurinzi wacu gusa. Doubt कि ये काम Nta gushidikanya, कैसे करेंगे। Akazi kawe koko uzagakora neza. Sorry, मैंने आपका वक्त बर्बाद किया। Mbabarire kuba nkwangirije iki ko gisa mabuja. Ukora akazi kawe nyine. ठीक evening. Ubwo nyine nawe ni ukumufata nk'umukozi, nta bindi nyine. Umugore arikubita caho. Uyu musaza byaramubabaje, nta nshuti akeneye. Inshuti ye mbere asigaranye mbere yarangiye nka kuriya nyine nanjye bavuga ni inshuti ni Yesu, uyu nawe inshuti ni byeri, inshuti ni urwunge. Bimeze bite zehe? Genda genzwa no kubarinda mwimenyera mba inshuti y'umwana saha akamenyero gahera. या भगवान कभी उसके लिए हमें माफ करेगा। Yirutse muzavuga ati "Imana ntizigere itubabarira ku byo twakoze." Yakoze amabara menshi uyu musaza, menya yararashe abantu benshi. लाश को भी देखभाल नहीं कर पाऊंगा। Ni amagambo yashakana na wa musore ati "Sinzi ko n'imirambo ubu twabasha kuyitaho." क्या होता तो अच्छा। Ati "Ikiruta wari kundeka ngapfa." Muzehe yicaye hano aryamye, bari kurira. Iyo yibutse ibikorwa yanyuzemo n'amahano ye, aricara akarira, aricara akarira, biba byamurenze. Ni umusaza yose, ari umusirikare. Bimeze bite? Arara akina n'amasasu n'imbunda. Ubundi akinywera amayuga. Ni umusaza do kugira abone ibitotsi ni ugusukamo amacupa menshi cyane. Barakwereka muri iryo joro wa murara ari hano, muzehe ari kumuhamagara. Muzehe inzoga zamusuye hanze mu mvura, yasinze, yakuyeho telefone ari guhamagara. Do wari guhamagara yibereye ahora aryoshye nyine, iyo ataraha aba ari amayoga, ni ibyuki, imirwano, ibintu nk'ibyo byo mugenzi we ahoramo. Dore ngo yase koroneri arambaza iki? Shekhar. Shekari. What's up, Colonel? Bimeze bite, koroneri? मैंने तुम्हें disturb किया? Ndakubangamiye se? हाँ, कुछ खास। Aya, wapi, ntaribi, umve. ऐसा क्यों होता है जब भी किसी Kuki bijya bibaho iyo twizeye umuntu को रेत की तरह हाथ से फिसल जाता है? Ko hari igihe nyine akujabuka nyine nk'umucanga ujabuka umuntu awufashe mu ntoki. जैसे ये Nyine ये गोली। Kimwe nk'iri sasu, afite isasu umugabo, afite ihungabana. Bagiye koroneri. ये तो हमारे साथ अक्सर हो Ntabwo ibyo ari bishyashya man, bitubaho buri munsi. तो क्या पार हो जाती थी तो कुछ Rimwe na rimwe amasasu arasa aho dushaka cyangwa se ndakangirika nyine. Hari igihe nyine urasa ikintu ugahusha. Yego, ndabyibuka. बोलो तो मेरा मानना है कि हर गोली की भी Njye nizera ko buriya isasu ari ryo rigira aho rigomba kujya. मंजिल हो जाए। Iyo isasu ribonye igipimo ubwaryo ririjyana. समझ। Icyo nshaka kuvuga uracyumva? शायद। Ahari muzehe aba yasinze. ठीक कहता हूँ। Uteka mura mukuri. लेकिन तुम ठीक से हो? Reka nizere ko umeze neza, koroneri. Yego, mbwire nk'ibiganiro baba baganiriye nta sens bifite nyine, muzehe aba yasinze, uriya akabyumva. Mbabarire kuba nari nkubangamiye. Sleep. Ngaho genda uryame, genda uryame. Yarabizi ibyo banyuzemo, nta kuntu akantu k'agahungabana kabura. Yibutse ibibazo aba yaranyuzemo, umusaza yarakubititse. Bimeze bite? Muzehe yararebye abona akana kari kumureba. Ka kana ariko kavuze ati: "Uriya mugabo afite ibibazo, uriya mugabo ahorana agahinda, afite ikihe kibazo?" Umugabo yarikubitiye kuza umuzanaho imiteto ngo ganira n'umwana, ngo nkwe ngo nkwe, ibyo bintu ntabwo aba abishaka kubyumva. Turori yeah. Barakwereka mu gitondo yazanye umwana ku ishuri. Dore ukuntu akana kagenda kamureba. Iki se? Iki nawe ubundi niba bashaka amahoro. Sasa yari mu nzira agenda do. Hey! Gusa yari mu nzira agenda, ba bagabo twabonye bamufotora bamukurikiye, ba bagabo twabonye bamufotora bamukurikiye. Muzehe arababona. Hey! Katururi, muzehe arababona bamukurikiye, arabacunga sana, arabibona ko yakurikiwe. Bimeze bite? Aritegereza, muzehe yakurikiwe. Akazi ke ni ukurinda uyu mwana kandi uyu mujyi koko ngo ubamo uyu arabibona do do katanu. Hey! Yakurikiwe. Sasa yaparitse hano, abona ibigabo bimuciyeho bimeze nk'ibitanamwitayeho. Ah, ntabwo ari njye bari bakurikiye ubwo bikomereje. Katururi, muzehe gusa yagizemo ubwoba. Uyu mujyi barashimuta umwana ni iboro baje kurya. Muzehe do abakozi barira hamwe, umwana yaje hano. Bite bite? जा, mummy papa dinner पर गए हैं। Mama na papa bagiye kurira hanze uyu munsi. Mwamfashe umukoro wo mu rugo, devoir. London. Umurwa mukuru w'Ubuhinde ni uwuhe? Ni London. Mva ngo birabesha umwana. Muzehe yarakoroye, yaritsaba. Who is the Prime Minister of India? India. Minisitiri w'Ubuhinde ninde se? Minisitiri, muzehe aramuzi, araceceka, ntashaka kuvugana n'umwana. Shahrukh Khan. Ni Sharukani, niwe minisitiri w'Ubuhinde. Umva ibigoryi ukuntu biri kubeshya. Muzehe arabirebye ibigoryi biri gushuka umwana, biri kumuroga. Ni Sharukani. Dore ukuntu abireba ibigoryi. Thank you, Za. Good night. Murakoze, murakoze. Wewe abona umwana aragiye, ubwo nyine azabona zero nyine, ubwo birabaye yo. Muzehe yarebye bino bigoryi ukuntu bishutse umwana. Katurore, bwarakeye, turacyari muri wa mujyi. Police have arrested four men connected with the car theft syndicate. 21 cars have been recovered, totaling an estimated 600 Bimeze bite? other news, a 6-year-old Bwarakeye, hakuno n'abantu bakomeje gushimutwa mu mujyi. son of a Bakomeje gushimutwa. Hey! Abana barashimutwa amanywa nijoro, bakaka ababyeyi ifungo. Yeah. Hari akana kashimuswe hano, ni akana kandi bashimuse. Kumbe bidatinze uyu nyine ni umuyaya, aba agomba guherekeza umwana mu gihe agiye koga n'iki n'iki. Akana kaje hakuno ino kajya mu marushanwa yo koga. Do, yeah. Uyu arabireba. Hey! Barasa hejuru, akana katinze kwicomeka amazi. Nuko dutangiye kana abana baba bari mu marushanwa boga nyine, abana bo mu bakire gari imikino bakina iki n'iki. Uyu arabibona, bakaraga ku kantu k'akanido, utuntu nk'utwo. Uyu arabibona, aba yaje nyine aherekeje umwana. Yeah. Vayo ni swime nyine, umwana ni ukuva mu mazi asanga nyine wateguye agaswime da. Swimming अच्छी कर लेती है। Woga neza. फायदा हमेशा थोड़ा Buri gihe ariko nza ku mwanya wa gatatu, buri gihe nza ku mwanya wa gatatu. Ni akana ngaho vayo ngufashe. Ni ubwa mbere yamuhaye ikiganza. Aka kana wibuke ngo nta nshuti kagira, kubera nyine kukarinda ko kahura n'ibibazo ugahora mu rugo, ni abakire. Yeah. Ni akana. Yeah. Okay Anamika. Barakwereka mu gitondo. ले London जा रहे हैं। Tugiye i Londres rero mu minsi mike. Urabizi nyine iyo hari abantu uba usanga indege twarayigize nka tapandigo. Tubaye tugiye i Londres gato, ni ba bakire, papa na mama baragiye. Mbega uyu ni ukumusigira urugo, niwe ushinzwe umutekano w'urugo. Turagiye, baba bafite n'akarompuwe iwabo mu nzu. Wakabonye akarompuwe? I trust you'll take good care of her. I will. It's my job. Nizere ko umwana wacu uzamwitaho neza, iyi niko kazi kanjye nyine, ni ukumwitaho. Bafite rompuwe nk'imwe yo mu mujyi mu rugo. Urabona urwego ibintu biba bimaze kugeraho. Baye umwana yasezeye papa na mama, bagiye mu Bwongereza gato. Buriya hari utuntu baba bagiyemo nka kuriya. Nanjye mvuga ni iki cyumweru nta filime muzabona, mbaye nikojeje Miami gato, mbaye ngiye hirya iyo n'iki n'iki. Bibaho, ni ibintu bisanzwe. Ariko nyine kuko mba mbwira abantu, uba usanga barakubiswe. Hari igihe avuga ati buriya sari kwibeshyera we bimarira ikize. Yeah. Baje hakuno atangira gutoza akana, atangira gutoza akana koga. Hari amarushanwa kajya ariko buri gihe kaba ka gatatu. Yasigaranye n'umwana mu rugo, ubwo urumva ni ukumurera neza nyine akamwitaho. की आवाज से डरती हूँ। Wa mwana, ikigaragara utinya isasu iyo barashe, kandi iyo irushanwa rigiye gutangira barasa mu kirere. पानी में लेट कूदी। मुझे गोली की आवाज से डर लगता है। Niyo mpamvu winjira mu mazi utinze. Okay, now you repeat after me. Sinzi impamvu. से नहीं डरती। मैं गोली की आवाज से Ndagira ngo uvuge ngo sintinya isasu, sintinya isasu. Kwa kundi nyine barasa, ntabwo ari isasu nyine ubwaryo, kumwe barasa nyine ngo pa, rwa rusaku rusohoka. Are you ready? Uriteguye? Nditeguye. Vuga ko udatinya isasu. Akana atangiye ukagira agasirikare, ajya arasa hejuru ukicomeka amazi. Bimeze bite? Akana ubundi gatinya isasu iyo barashe, kinjira amazi gatinze, agakomeza kugenda agafasha noneho no ku mukoro wo mu rugo n'iki n'iki. Believe it? Maharaja Wabyizera? 100 पत्नियां थी। Ati umwami wa Pati yari afite abagore benshi cyane, ariko papa wanjye afite umugore umwe. Papa buriya si ikibazo. Umva umwana nyine, so wa mwana we, mu bihe bya kera, उस जमाने की biriya bihe bya kera byari bitandukanye n'ubu wa mwana. Niyo mpamvu dusigaye dushaka umugore umwe nawe akaba ikibazo. Imagine Surya. Suriya, yibaze. मेरे पापा की क्या हालत होती अगर मम्मी जैसी 100 होती तो। Ibaze papa wanjye aza kuba afite abagore benshi bameze nka mama. Seriously. Ibaze. Mami. Ibaze mama wanjye umufasha ukamukuba inshuro nyinshi. घर nk'amajana. ना मुश्किल हो जाता। सब। हे, आप मुस्कुराए। Urasetse. मैंने आपको